aho abandi abantu bahicaye benshi ngera wenda ngo bo hari ibindi barimo cyangwa hari ibindi bintu barimo nanjye baba barambye ngo nanjye ninicara aho ngaho kumwe n'abo bantu ubwo mu kubabaza ngo bo bakoze iki barambwira ngo ni abanyarwanda bose bari kuzira yuko ari abanyarwanda bari hehe mu Buganda no guhita babafata kwese badupakira imodoka no kudutwara batumena mu polisi ya Gisoro batumenye mu polisi ya Gisoro dutegereza ukuntu twava aho ngaho wenda turi kuvuga tuti wenda ubwo turi abanyarwanda bakaba batadushaka mu Buganda wenda barakora iki baradutwara wenda badusubize iwacu mu Rwanda ubwo turategereza iminsi 15 ishize badutwara imbere y'umuramuzi ni umucamanza mu Buganda bamwitaga umuramuzi ubwo batugejeje imbere y'umucamanza aravuga ngo umuntu ibyo baramubwira akabyemera baramuha igihano gitoya ubwo njye naje kwibaza ahantu nari nicaye ndaza ndiyibaza igihano baraguha ni iki kandi nta kosa wakoze ari uko bagufashe gusa ngo uri mu Buganda nta muntu wibye nta muntu watutse nta n'icyo wakoze igihano baraguha ni iki njye nanga kwemera ibyo yari ari kuvuga ubwo abagiye baremera ibyo yari ari kubabwira yagiye arabasharira kubakatira amezi 23 amezi 23 nje ndabyanga n'abandi bagenzi banje bamwe barabyanga twari twafashwe turi nka 35 ubwo noneho naragiye bantwara mu prison ya Gisoro nagenda maramo amezi 9 maze mu amezi 9 umuramuzi atari yansharira bakadukubita n'inkoni nyinshi cyane kugira ngo dukore kumena amabuye no kwikorera ibiti binini cyane byo gusatura n'inkwi zo gucanishiriza abasibe no guhinga bikaze ku mbaraga nyinshi batitaye ngo uri umuntu cyangwa uri umuntu bakagukoresha nk'imodoka utashobora gukora ibyo ngibyo bakagukubita inkoni nyinshi kandi wagwara ntibakwitaho ngo bagutware mu rwariro ubwo igihe bantwaye imbere y'umuramuzi yancariye ku ngufu ancarira amezi 15 akuramo amezi 6 narimaze ubwo yancariye 15 maze amezi 9 aravuga ngo bayankuriremo kora yandasigaye ariko na ya amezi 9 nari nyamaze ndi kuyakora ndi mu gihome nayo ubwo ayabariraho yose hamwe aba 15 none amezi yose yarancariye narayarangije ubu nibwo naza byangizeho ingaruka zo z'ubu ngubu kuba naravunitse umugongo nkaba ndi kumva nta kintu nashobora kuba nakwimarira ubu ngubu baranze no kumpa amafaranga yanjye mbona n'ubundi bagiye kongera kunsiga ubundi busebe mfitamo kuvayo n'ibyangombwa sinabizana n'indangamuntu yanjye ubu niyire abanyarwanda bariyo benshi cyane abo nabonye bonyine ngereranyije bari hagati ya 50 na 60 iyo tuganiye abo ngabo bose bambwira yuko bari kuzira ubusa kuko nta n'umwe wakoze ikosa nta watutse umuntu cyangwa yibe cyangwa akora ikindi kintu cy'umuturage yazize kuba yaragiye gupagasa mu Buganda akaba ari byo azira umuntu waje kuntwara agiye kumpa akazi yabonye bamfashe bansibye atanga amafaranga makeya kugira ngo babe bandekura bayanze nawe arantererana nterera iyo ngiyo gusugwa ntago bakwemereraga gusugwa kuko baravugaga ngo abantu bo mu bindi bihugu ngo nibo bazanaga Ebola ngeze mu gihugu cyanje numvishe nduhubutse ndavuga nti niyo napfira kuko n'ubundi mu Buganda bari bagiye kunyica ni Imana yonyine yandokoye ubu ngubu ndi gutekereza nti ndamutse ngeze amahirwe nkagera mu rugo nkivuza ngakira naja no gushima Imana mu rusengero
ngatanga n'ubujurize ku bintu byambayeho kuko ni byinshi ni Imana yonyine yahankuye ntago navuga ngo ni je wahikuye cyangwa undi mwana w'umuntu.